稣，你为受提亚主，你有推苦的力量，伊米巴巴罗尼亚，阿卡图苏扎纳西。Yesu ashimwe bene data, tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana, wa mwanya dukunda, wa mwanya utwubaka. Ijambo ry'Imana riratwubaka, ijambo ry'Imana ritwungura ubwenge, ijambo ry'Imana ririmo byose, ririmo byose, aha niho dukura byose, niryo rituyobora, niryo rituyobora mu buzima bwacu bwa buri munsi nk'abakristo, nk'abagenzi bajya mu ijuru. Ijambo ry'Imana ni ibyo kurya, ni ibyo kurya byacu. Ni ukuvuga ngo iyo tutarifite, iyo ribaye rike muri twe, biba ari ibibazo, tuba tubaye abanyantege nkeya. Nk'uko uramutse ubuze ibyo kurya ugasonza, ugira intege nkeya z'umubiri nyine, kubera inzara. Murabizi ko ari ikintu kibi cyane inzara. Mu by'umwuka rero burya nayo irakatsindwa. Abantu ntabwo babimenya, ntabwo babizi, ariko iyo abantu bafite inzara mu by'umwuka baba bafite ibibazo. Iyo umuntu nta jambo ry'Imana rimurimo, iyo umuntu adasenga, iyo umuntu adakurikira iby'Imana, atabikunda, burya mu by'ukuri aba ameze nk'utariho. Imana idufashe, Imana itugirire neza, tujye dusobanukirwa aho hantu. Dukunde ijambo ry'Imana, dukunde ibintu by'Imana, dukunde gusenga. Gusenga no kuganira n'Imana, gusenga ni intwari ikomeye cyane muri uru rugendo tugana ku bwami bwo mu ijuru. Gusenga, gusoma ijambo ry'Imana ni ibintu bikomeye, bikomeye muri uru rugendo. Nizo mbaraga, ni inkingi ebyiri zikomeye tutagomba kwirengagiza. Rero mwakoze kuza mu nzu y'Imana. Imana ibahe umugisha, ni byiza, Imana irabikunda, kandi natwe turabikunda. Bitugwa neza kuza mu nzu y'Imana, bitugwa neza, turaharuhukira, tuhabonera amahoro. Uzarebe kenshi uko winjiye, ntabwo ari gusohoka. Hari n'igihe ubona abantu badashaka no gutaha, kandi mu by'ukuri binjiye basa nk'abahata. Hari imbaraga ziba zitubuza kuza, ariko iyo tuhageze mujya mubona ko no gusohoka kenshi bijya bitugora, kubera ko ni heza, haba hari umunezero, hari amahoro, turahungukira. Mwakoze kuza. Mbere yo kumva ijambo ry'Imana Imana yaduhaye, reka tubanze dusenge. Mana, turagushima ko dushoboje kuza mu nzu yawe. Wakoze Mana, wakoze, kuko waraturinze, waraturinze iminsi yose itambutse, waratwimanye, warakoze. Wakoze rero, twageze mu nzu yawe Mwami, uduhe umugisha. Tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ryawe, nawe utubere umwanya w'umugisha. Imitima yacu Mana tuyishyize imbere yawe, kugira ngo uce bugufi yumve icyo uvuga, kandi nitwumva Mwami twumvire. Ijambo ryawe rero Mana, aba ari wowe wo kurivuga nyine, kuko ni iryawe, njyewe mbigikoresho ugiye kurinyuzamo. Ntaba ari njye, ahubwo izina ryawe ryo rihabwa icyubahiro. Duciye bugufi rero ngo dutege amatwi, kandi abawumva bose Mana bahabwe umugisha, n'abazumva iri jambo nyuma kuri Kwizera Yesu TV nabo bazahabwa umugisha. Reka Mana inyigisho tugenda twumva zijye zitwungura, ziduhindura, tubabashya, tuba gushaka ko tubabo. Reka rero icyubahiro gikomeze kubica ibintu bidashira. Byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen, amen, amen. Tugiye kumva ijambo ry'Imana. Nk'uko mubizi, dusoma ijambo ry'Imana tukaryumva, tukaritega amatwi, tukaryumva, kuko ijambo ry'Imana ubwaryo rirasobanutse. Ntijyahumetswe n'Imana, rirasobanutse. Nubwo dushyiraho ubundi busobanuro, ntabwo ari bibi, ariko ubwaryo riba risobanutse. Burya iyo uteze amatwi wumva icyo Imana ivuganye nawe. Rero mutege amatwi twumve icyo Imana igiye kuvugana natwe.
Rero ijambo ryo muri turasoma muri Yosua igice cya 24. Turahera ku murongo wa mbere tugende tugere ku murongo wa 25. Twumva iki Imana ivuga. Mutwa amagambo aranditse ngo Yosua atekereza Abisiraheli byabaye abihanangiriza gukorera Uwiteka wenyine. Yosua ateraniza imiryango y'Abisiraheli yose i Shekemu, ahamagaza abatware b'Abisiraheli n'abakuru babo n'abacamanza babo n'abatware b'ingabo, baza kwiyerekana imbere y'Imana. Maze Yosua abwira abantu bose ati, Uwiteka Imana ya Isiraheli ivuze iti, kera basogokuruza babaga hakurya rwa ruzi, ndetse Tera se wa Aburahamu se wa Nahori bakoreraga izindi mana. Bukeye njyana sogokuruza wanyu Aburahamu mukura hakurya y'uruzi munyuza mu gihugu cyose cy'Ikanani, ngwiza urubyaro rwe muha Isaka, maze Isaka muha Yakobo na Esau, Esau muha umusozi wa Seyiri ngo atureyo, ariko Yakobo n'urubyaro rwe baramanuka bajya muri Egiputa. Bukeye ntuma Mose na Aroni ntera Abanyegiputa ibyago nk'uko nabibageneye byose, hanyuma y'ibyo bakurayo nkura basogokuruza muri Egiputa mbageza ku nyanja. Abanyegiputa bamwe mu magare, abandi bagendera ku mafarashi, bakurikira basogokuruza bageza ku nyanja itukura, maze batakira Uwiteka ashyira umwijima hagati yanyu n'Abanyegiputa. Uwiteka abateranyiriza amazi y'inyanja arabarengera, kandi amaso yanyu yabonye ibyo nakoreye nakoze muri Egiputa, maze mumara iminsi myinshi mu butayu. Mbajyana mu gihugu cy'Amori bo hakurya Yorodani barwana namwe, ariko ndababagabiza muhindura igihugu cyabo maze mbarimburira imbere yanyu. Bukeye Baraki mwene Sipori umwami w'i Mowabu arahaguruka arwanya Abayisiraheli, niko gutumira Balamu mwene Bewori ngo aze kubavuma, ariko nanga kumvira Balamu, nicyo cyatumye abasabira umugisha, nuko mbakiza amaboko ya Baraki. Nyuma mwambuka Yorodani mugera i Yeriko, abaho barabarwanya, ndetse n'Abamori n'Abaferezi n'Abanyekanani n'Abaheti n'Abagirugari n'Abahivi n'Abanyebusi, maze ndababagabiza bose, kandi nohereza Amavubi ababanziriza ngo yirukane abami bombi b'Abamori imbere yanyu. Ntibirukanwe n'inkota zanyu cyangwa imiheto yanyu, maze mbaha igihugu kitabaruhije n'imidugudu mutubatse mwituramo n'inzabibu n'imyerayo mutateye nibyo murya none. Nuko noneho mwubaha Uwiteka mumukorere mu by'ukuri mutaryarya, kandi mukureho za mana za basogokuruza banyu bakoreraga hakurya ya rwa ruzi no muri Egiputa, mujye mukorera Uwiteka. Kandi niba mutekereza ko ari bibi gukorera Uwiteka, uyu munsi nimwitoranirize uwo muzakorera, niba ari izo mana basogokuruza bakoreraga zo hakurya ya rwa ruzi cyangwa imana z'Abamori bene iki gihugu murimo, ariko njye n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Abantu baramusubiza bati, kwimura Uwiteka ngo dukorere izindi mana biragatsindwa, kuko Uwiteka Imana yacu ariyo yadukuranye muri Egiputa na basogokuruza, ikatuvana mu nzu y'uburetwa, kandi igakora ibimenyetso bikomeye mu maso yacu
ikaturinda mu nzira zo mu nzira yose no mu mahanga yose twanyuzemo imbere yacu Uwiteka yirukana abo muri ayo mahanga yose hamwe n'abamori bari batuye muri iki gihugu nicyo gituma dukorera Uwiteka kuko ariyo mana yacu Yosuwa abwira abantu ati ku bwanyu ntimubasha gukorera Uwiteka kuko ari mana yera ifuha ntiyemera ntiyemera kubabarira ibicumuro byanyu n'ibyaha byanyu kandi nimwimura Uwiteka mugakorera imana z'abanyamahanga azahindukira abagirire nabi abarimbure nubwo yari yarabagiriye neza nuko abantu babwira Yosuwa bati oya ahubwo tuzakorera Uwiteka Yosuwa abwira abantu ati nuko muri abagabo bo kwihamiriza ibyo yuko muhisemo Uwiteka kuba ari we muzakorera nabo bati turi abagabo b'ibyo Yosuwa ati noneho ubwo ari byo mukureho imana z'abanyamahanga ziri muri mwe mukomereze imitima yanyu ku Uwiteka Imana ya Isiraheli abantu babwira Yosuwa bati Uwiteka Imana yacu niyo Uwiteka Imana yacu niyo tuzakorera kandi tuzayumvira nuko uwo munsi Yosuwa asezerana n'abantu abahera amateka n'amategeko ishekemo iri ni ijambo ry'Imana nkuko nabibabwiye rirasobanutse nuko uvuga ngo Yosuwa nkuko mubizi niwe wasimbuye Mose ntabwo yabashe kugera Kanani yakuye ubwoko bw'Imana muri Egiputa yumvira Imana agendana nayo akajya kuri Imana imubwiye ahangara Farawo wari igihangange ariko kubera ko yari yuzuye imbaraga z'Imana akajya kuri imenyetso n'ibitangaza imbere ya Farawo ashyigikiwe n'Imana akura ubwoko bw'Imana muri Egiputa bageze ku nyanja itukura uko byagenze murabizi ingabo za Farawo zabakurikiye batangira gutakira Imana Imana ibwira Mose ati bwira Abayisiraheli bakomeze bagende niki gitumye muntakira bwira Abayisiraheli mukomeze mugende kandi imbere hari inyanja hirya no hino hari imisozi inyuma hari ingabo za Farawo ariko Imana ibwira Mose ati bwira Abayisiraheli bakomeze bagende nuko Mose nawe abwira Abayisiraheli ati mwebwe mwicecekere gusa mureba agakiza Uwiteka ari bubazanire kubera ko ingabo za Egiputa mureba izi ngabo za Farawo mureba ntibuzongera kuzibona ukundi Imana ishimwe Imana ibwira Mose ngo narambure inkoni hejuru y'amazi arabikora amazi acikamo barambuka abanyegiputa bakurikiye bararohama noneho rero icyo nshaka kuvuga nuko Mose yakoze umurimo ukomeye igihe kigeze Imana iramucyura asimburwa na Yosuwa nawe akora iby'ubutwari yari umunyentambara yamutsa ubwoko bw'Imana bukura mu butayu aho Mose yamuyoboraga abambutsa Yorodani nawe abajyana i Kanani ntabwo byari byoroshye byari imirwano ariko Imana niyo barwaniriraga nubwo abantu b'i Kanani ngo bari abanyembaraga barebare abantu bakomeye cyane ariko imbere y'Imana nta gikomeye kindi kibaho uko niko tubizi niko tubyemera nuko rero aya magambo dusomye igihe cyari kigeze kugira ngo Yosuwa nawe atahe na magambo urebye ya nyuma ya Yosuwa yarashaje kandi yarashaje yarakoze yarasize inkuru nziza imusozi yarasize ubuhamya bwiza bwo gukorera Imana bwo kurwana intambara nziza bwo kwemera kuyoborwa n'Imana akagendana nayo aha rero yari yabonaga ko ageze ku iherezo ry'urugendo rwe
ariko aravuga ati hari cyo ngomba gusiga mvuze hari cyo ngomba kubwira abayisiraheli hari cyo ngomba kubihanangiriza kugira ngo batazateshuka bakibagirwa bakava mu byasezeranijwe bakava ku Mana akoranya abayisiraheli bose abakuru abayisiraheli abatware abagaba b'ingabo bose abasubiramo amateka yabo n'Imana ko Imana yagendanye nabo mirimo n'ibitangaza Imana yabakoreye uko Imana yatoranije umuryango w'abayisiraheli kugira ngo babe ubwoko yitoranirije kugira ngo amahanga yose isi yose imenye ko hari Imana nuko abereka gukomera ku Imana birimo n'ibitangaza Imana yagiye bakorera arangije arababwira ati rero igihe kirageze kugira ngo muhitemo Imana yakoze ibi Imana yadukoreye ibi byose igihe kirageze noneho mbere yuko nsaza ndashaka kugenda nzi neza aho muhagaze nzi neza uruhande murimo nzi neza imigambi yanyu nzi neza gahunda yanyu kubera ko yabonaga ibintu bisa nkaho bitangiye guhindura isura yabonaga hari ubugiye azaba atakiriho rwose n'abazaba babari bagikome hari bazabivamo yarabibonaga nk'umuntu wagendanye n'Imana nk'umuntu wakoranye n'Imana yarabibonaga kavuga ati aba bantu ndabona mu by'ukuri bageze i Kanani ariko barasa nkaho bashaka kudamarara barasa nkaho bashaka kwibagirwa bari kwibagirwa urugendo twagenze bari kwibagirwa ahantu Imana yatunyujije bari kwibagirwa intambara Imana yaturwaniriye bari kwibagirwa imirimo n'ibitangaza Imana yakoze aba bantu uko ndeba nkabona hari igihe kimwe bazabyibagirwa niko kubahamagara rero arababwira ati nagira ngo rero nyuma yo kumva ibyo Imana yakoze n'ukuntu twagendanye nayo kandi murabizi murabagabo namwe bo guhamya ibyo muhitemo muhitemo gukorera Imana no kuyigumaho no kuyibaha akaramata cyangwa se muhitemo izindi Imana mumeze kamwe kuko Imana irafuha Imana ntibangikanwa hoya ntabwo uyikorera ntabwo aho yubaha n'ibyo byose ngo handi ugira izindi Imana none wishingikiriza woya ntabwo Imana ibikunda rero mumeze kamwe muhitemo murahitemo gukorera Uwiteka Imana ya Isiraheli Imana yabakoreye imirimo n'ibitangaza cyangwa se mwahitamo kuyireka mukurikira ibigirwamana basakuruza bakoreye bari mu Egiputa na hose mwitemo kimwe mumeze kamwe ijambo ry'Imana rirakomeye ijambo ry'Imana rirakomeye kubera ko Imana iri kureba igasanga hari abantu mu by'ukuri batangiye gusa nkaho babivangavanga hari abantu basenga hari abantu bakorera Imana ariko ugasanga barabivanga n'ibindi barabivanga no kuba bakwiyambaza izindi mbaraga hari bakumva hari ko ariko dufite ubushobozi cyangwa se bakashaka kwigana abandi kavuga ati bariya bisunze izindi mbaraga zibaha ubutunzi zibaha amazu zibaha gukomera zibaha kubaho hari ntacyabahangara noneho abasenga nabo bagashaka kujya kwiyambaza izo mbaraga aha rero muri igihe cya Yesu wavuga ibi niko byari bimeze mu Bayisiraheli abenshi barimo bari bamaze kurya nyine bari bamaze kumenyera i Kanani batangira kumva imbaraga z'Imana batangira kuzisanga baziteshe agaciro
batangira kubera ko abanyamahanga bose ntabwo bari barashize burundu ntabwo bari bavuye mu Burundi basanzwe bigira abantu byose bagashaka kubigana nabo ngo bakorere imana zabo hari bumva arizo zishoboye Yosuwa yari yarabwiye ati twumvikane ibintu bisobanuke ngira ngo n'ikimana iri kutubwira no kuri uyu munsi ibintu bisobanuke muhite mu kwera uwiteka mwamaze gusobanukirwa ibyo yatunyujijemo byose mwamaze kumenya imbaraga ze n'ibyo yakoze muhitemo mu mukorere cyangwa se mukorere izo mana z'abanyamahanga muhite mu kintu hey abantu bahita batsindwa baravuga kuko Yosuwa yarababwiye ati mwe muhitemo gukorera uwiteka cyangwa imana z'abanyamahanga ati kuko njyewe ndi ubwanjye n'inzu yanjye tuzakorera uwiteka harabaza ku ruhande ahagazemo njyewe n'inzu yanjye tuzakorera uwiteka namwe nimuhitemo he abantu nyine babonaga Yosuwa ari kubivuga ayobowe n'imana bahitamo kuvuga bati tuzakorera uwiteka kwimura imana biragatsindwa basubiza nabo amaso inyuma bareba ibyo baciyemo bareba intambara imana yabarwaniriye he baravuga bati oya kwimura uwiteka biragatsindwa gukorera ibigirwamana oya tuzakorera uwiteka imana ya Isiraheli mana ishimwe ntabwo tuzakorera imana z'abanyamahanga oya ntabwo tuzimura uwiteka ibyo yadukoreye ni byinshi ntambara yaturwaniriye ni nyinshi aho atugejeje harashimishije ntabwo rero twamwimura oya ntabwo twahemukira imana ya Isiraheli twarayibonye Yosuwa arishima aravuga ati mana ishimwe muhisemo neza kuko yari yamaze kubabwira aho ahagaze aravuga ati ngaho nimuhitemo njye n'inzu yanjye tuzakorera uwiteka nuko bahitamo neza Yosuwa arishima rwose no kuvuga ngo nubwo yari ageze nyine mu zabukuru ashaje nyine agiye gutaha ariko mu by'ukuri yatahanye umutima mwiza kubera ko yasize bamaze guhitamo gukorera uwiteka imana ya Isiraheli batayibangikanya bene data imana ntimukayibangikanye imana ntawe uyibangikanye kirazira kuwusenga kirazira kubura umuntu w'imana waramenye Yesu uburyo yadupfiriye ku musaraba i Golgota ngo kandi usubire ujye mu bapfumu birakatsindwa ibyo bintu imana ibyangurunuka kirazira kuba waramenye imana uri umukristo wizera Yesu kandi ngo wifatanye n'abanyabyaha imana irabyanga icyo kintu imana icyangurunuka ni ukuvuga ngo ijambo ry'imana ry'uyu munsi ni iritubwira ngo duhitemo guhagarara mu ruhande rwiza duhitemo gukorera uwiteka duhitemo kumvira uwiteka imana ya Isiraheli abariyo dukorera abariyo twubaha abariyo twumvira kuko irashoboye kandi ntabwo twaba twibeshye imana ishimwe ni ukuvuga ngo ijambo rije ritubwira ngo tugume ku mana tuyikomezeho igituma tuyikomezeho ni iki naho igejeje ikora imana aho igejeje ikora harashimishije kuba duhumbe ku mwuka wazima ntacyo twatanze imana yaratwimanye imana yatugiriye neza imana yaraturinze imana yaturwaniye intambara nyinshi mwene data nawe nusubiza amaso inyuma urasanga imana yarakurwaniye intambara nyinshi kugeza aya magingo imana yakurwaniye intambara nyinshi nta mpamvu rero yo kwibangikanya imana ishimwe
bene data twikomeze ku mana imana yashobora byose abayisiraheli bati biragatsindwa kwimura uwiteka biragatsindwa biragatsindwa gukorera izindi mana biragatsindwa gukorera igirwa mana iyi mana rero tuyikomezeho imana ya isiraheli imana ikomeye se umwami wacu Yesu Kristo imana yadukunze urukundo rwinshi icyo gihe n'abayisiraheli babwirwaga nibo bari bafite amasezerano twe twari abanyamahanga ariko natwe twagiriwe ubuntu kubera ko imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera atarimuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho twagiriwe ubuntu natwe bwo guhabwa Yesu araza aradupfira kugira ngo abamwizera duhabwe ubugingo buhoraho rero bene data bizeye umwami Yesu tugume muri uwo murongo dukomeze twizere umwami Yesu yagize neza duhindura abana b'Imana twe kumubangikanya kubera ko Yesu arashoboye Yesu ashoboye byose izina rya Yesu rirakomeye nkuko twabivuzeho ubushize izina rya Yesu rishoboye byose ubwo rero tumwikomezeho twe kumubangikanya Imana ibahe umugisha message y'uyu munsi niyo kuguma ku Mana tukayikomezaho tukaguma kuri Yesu tukamwikomezaho tudaca ku ruhande kuko ntabwo bikunda tugume kuri Yesu niwe nzira n'ukuri n'ubugingo bene data Imana ibahe umugisha kubwo gutega amatwi ijambo ry'Imana Imana ibagirire neza twibere mu Mana tugumemo turangwe no gusenga no kumva ijambo ry'Imana turangwe n'ibikorwa by'urukundo turangwe no kwizera Imana kubera ko Imana yacu ishobora byose reka dusenge Mana turagushimye kubwo ijambo ryiza utubwiye iri ni ijambo rikomeye Yosuwa yabwiye Abisirayeli ibintu bikomeye cyane arambwira ati nimuhitemo uwo mugomba gukorera ati kuko njyewe n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka Abisirayeli bahisemo neza bahitamo gukorera Uwiteka nubwo nyuma baje guteshuka ariko muri icyo gihe bahisemo neza bahitamo kugendana n'Imana Mana uduhe guhitamo neza uduhe kugendana nawe uduhe kubaha karamata uturinde kubangikanya Mana kubera ko nta kikunaniye uri Imana ishobora byose urakoze yo kumvisha ijambo ry'Imana ubaho umugisha n'abazaryumva nyuma nabo bazafashwe naryo kandi nabo bazahabwa umugisha reka icyubahiro gikomeze kuba icyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen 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 Yesu niwe shuti yawe.